Nyakubahwa meya w'akarere ka Gatsibo ubwo yatangaga icyo twakwita nka warning cyangwa arabura abajura bo mu karere ka Gatsibo cyane cyane mu mujyi wa Kabarore. Bivugwa ko biba insinga z'amashanyarazi zakabaye zifasha abaturage ahubwo bakaziba bakajya kuzigurisha. Ariko yavuze agira ati umujura uzafatwa agafatirwa muri icyo cyaha cyangwa se muri icyo cyuho cyo kuba yiba insinga z'amashanyarazi, ikintu kizamubaho ntabwo bizamworohera mu buzima busanzwe kuko bazamukanda. My friend, uwo aba ari umwanzi w'igihugu, ni umuntu ushaka ko igihugu kidatera imbere. Yabigarutseho agira ati ubujura bw'ibikorwa remezo muri Kabarore bwabayeho sinaho honyine. Ibikorwa remezo birahenda, ngira ngo mwumvishe ibyo twababwiye, bitwara amafaranga menshi cyane. Umuntu wangiza ibikorwa remezo abyiba abyangiza aba ari umwanzi w'amahoro, aba ari umwanzi w'iterambere. Niko igihugu kimubona, niko nanjye ngiye mbibona, namwe ariko mwanayibona. Igikorwa remezo cya miliyari 10 umuntu akaza agakata urutsinga rusapurayinga ruha amashanyarazi abaturage 500 bya Gatsibo. Uwo muntu nta batandukaniye n'umwanzi w'igihugu, ngira ngo ni icyaha gikomeye. Inzego zibishinzwe zirabakurikirana mu buryo butoroshye. Twagize icyo kibazo rero mu karere kacu, ariko tugihuriraho n'inzego z'umutekano. Cyambere tujya mu bukangurambaga, abaturage barabyumva, bumva agaciro k'ibikorwa remezo n'icyo bimariye iterambere mu gihugu. Ikindi tubagaragariza ko ibyo bikorwa remezo ari ibyabo, kubyangiza baba bangiza ni nko gucara ku ishami ry'igiti ukaritema uryicayeho. Icya gatatu ariko abo dufashe bagafatirwa ibihano nta kujenjeka. Kwa kundi nk'ibihano bavuga ngo ni uguhera ku mwaka kugera ku myaka 5, ubwo abatanga ibihano bakajya ku myaka 5 kugira ngo umuntu yumve yuko ari ikintu kidakwiye kujenjekerwa. Icyo nababwira nuko icyo cyaha cyagabanutse mu karere kacu, no mu mibare irimo kugaragara. Tunashimira inzego z'umutekano twafatanyije mu kwigisha no gukora imikwabo yo gufata abo dukeka, tukabasaka. Twabasaka ugasanga mu nzu harimo insinga z'amashanyarazi, harimo ibi byuma mubona ku muhanda, harimo twatugarura rumuri twa nijoro dutuma abantu badakora impanuka, abantu bakatwiba. Akavana akantu ku muhanda kakagarura rumuri akagenda akagashyira ku nzu. Murumva rero kwigisha bari ngombwa.